Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho merere hose mu bice bijye bitandukanye by'igihugu. Mwebwe mwahisemo gukurikira gahunda za MKD News TV aho tubagezaho amakuru y'imikino atandukanye by'umwihariko amakuru y'imikino abagaruka kuri ekipe ya APR Football Club muri rusange. Muri aka kanya tugiye kugaruka kuri byinshi bitandukanye birimo APR Football Club yitegura imikino igiye itandukanye ndetse no kugenda yitegura byinshi bigezweho ndetse na byinshi bishya biri imbere kuri ekipe ya APR Football Club aho izagwa na ekipe ya Gorilla Football Club n'umukino mutoza Thierry Frogeri avuga ko yiteguye neza ndetse akaba no mukino yagaye mu kigano n'itangazamakuru aganira na APR Football Club muri rusange yagarutse ku mvune ya niyo mugabo Claude turaza kugaruka ku byatangaje kuri niyo mugabo Claude ndetse tuze no kugaruka ku magambo chairman wa ekipe ya APR Football Club yatangaje ubwo agarukaga ku mutoza Thierry Christian Frogeri bivugwa ko byavugwaga ko APR ishobora kuba yanamwirukana gusa umuyobozi wa APR Football Club amagambo yatangaje n'amagambo ampamya neza ko ataza kwishimirwa n'abakunzi b'ekipe ya APR Football Club muri rusange ndetse na nubu aho baye kuye bose ntabwo bameze neza ndetse ibyo bifuzaga ntabwo ari byo byashubijwe niyo mpamvu nkubwira ngo uraza gusabwa kugumana nanjye ubonde nkugarukire kuri byinshi bitandukanye ndetse tunarebe kuri Thierry Frogeri nk'umutoza ekipe ya APR Football Club n'impamvu ubuyobozi bwa APR Football Club bwatangaje ibyo byose. Ku bantu bashya ndabasaba gukora subscribe mugakora like share na comment kugira ngo mujye mubona byinshi bigezweho kandi byinshi bishya kuri MKD Daily News TV amakuru ajya kugeraho uri wa mbere kandi subscribe kandi nakazogera ibintu bishobora kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu. APR Football Club ifite umukino ugomba gukina na ekipe ya Gorilla none akaba ari umukino n'ubundi APR giye gukina nyuma yo kunganya na ekipe ya Gasogi United n'ubundi nakina none ekipe y'i Kigali so ikintu nakubwira rero ni APR ifite uburyo yiteguye ndetse uyu munsi hakozwe imyitozo itaremereye cyane ni imyitozo yo gukora kuri baro ndetse ni imyitozo yo gutuma abakinnyi bari refreshinga bakaba bari bien organisé ndetse bari na motivated yewe bakaba bari na soft ndetse mu mutwe birumvikana ari abakinnyi bateguye neza. Rero nk'uko umutoza APR Football Club yabitangaje yavuze ko umukino heruka wabagoye ndetse n'ibyavuyemo batabyishimiye batari batanyuzwe n'ibyavuyemo ndetse nabo ubwabo biga ya kuba baranganyije na Gasogi United ndetse bakaba bitegwe no kuba ba bouncing back cyangwa se bagaruka mu bihe byabo byo gutsinda bakaba batsinda ekipe ya Gorilla Football Club dore ko ariyo basigaje gukina ubwo rero akakanya nibyo imyitozo yabaye uyu munsi ndetse nakorwa n'abakinnyi bose ndetse n'ibizi Ramadan ndetse wenda no kukijyanye na Shaibubu nyigaruka ku bijyanye na none n'uyu munsi amakuru haravuga ko Shaibubu impamvu atakinnye ari uko yari afite ibihano nyuma yuko ku munsi ku mukino wa Kigali yasimbuwe akavamo atishimye ntasuza abatoza bikavuga ko rero bari bamuhanye rero igihari nuko Shibuba araharameze neza nta kibazo cy'imvune afite ufite imvune ni ibizi Ramadan kuko niwe utari kugaragara naho abandi bakinnyi bose bo bameze neza nta kibazo na kimwe bafite kabisa akaba ari byo rero tugiye kuba tugarukaho ngira ngo umwazamaze no kuba amubyumva ubwo tuvuye kuri ibyo ngibyo nanone munyembe duhita tugaruka ku magambo yatangajwe na Thierry Christian Frogeri kuri niyo mugabo Claude mbere yuko tujya ku byatangajwe na chairman wa ekipe ya APR Football Club umutoza wa APR yatangaje ko niyo mugabo Claude atari abafite ubwo mu bakinnyi badahari nawe arimo mugaruke umubare nari musimbutse ntabwo ari abafite ndetse nta nubwo anameze neza kuko ngo bamuserebetse afite bamuserebetse bamututse inyuma ndetse aracyafite n'uburibwe mwivi bityo rero ku munsi w'ejo ntabwo azakina umukino wa Gorilla ntabwo azawukina ndetse haracyari igihe azamara atari mu kibuga bitewe n'iyo mvure yo mwivi kuko yarababaye cyane nk'uko umutoza yabivuze na nubu aracyumva uburibwe mwivi uwo ni Thierry Frogeri atangaza byinshi bitandukanye kuri niyo mugabo Claude wasohotse aterewe kuri Brancard mu mukino wa APR anganyijemo na Gasogi United ubusa ku busa ibyo ngibyo rero akaba ari bimwe mu bigezweho ndetse akaba namwe mu makuru ahari kugeza aka kanya kuri uyu umunota kabisa ubwo umunyemerere duhite twebwe twigira ku bijyanye n'amagambo chairman wa ekipe ya APR Football Club Lieutenant Colonel Richard Kayasira yatangaje kuri Thierry Frogeri bigahita bituma bamwe mu bakunzi wa ekipe ya APR Football Club bamera nk'abaguye kuko ntago mwari
nago mwari mu byiteze nago benshi bari biteze ko aza kuvuga gutya bwo rero mutege amatwi ni ibintu birebire nze ngiye kugusomera mutege amatwi ubundi mbibabwire umuyobozi w'ekipe ya APR Football Club Lieutenant Colonel Richard Karasira yasubije abibaza ku mutoza Thierry Froger ko azasoza amasezerano y'umwaka yahawe muri ekipe ya APR Chamane yagize ati umutoza turamwishibe kuko ni uwa mbere muri championa mu meza ne cyangwa 5 ntabwo yabahinduye ntabwo yabahinduye cyangwa se amenye byose kubakinye be hari ikipe mwari mwabona iturusha bigaragara ntabwo mutoza umumenya mu meza 3 ntituri ikipe ibyuka ikirukana umutoza tugomba kumuha umwanya afite amasezerano n'uyu mwaka kandi azawutoza ushire afande Richard yavuze ko nta kibazo kiri hagati y'abakinnyi n'umutoza bwo vuye nuko abakinnyi Shaibobo na Benjamin badakina avuga ko hari impamvu bamwe badakina ari amahitamo y'umutoza Richard Karasira yagize ati nta mutoza wakwifuza gutsindwa ko ibyo akora byose atekereza ko ari ibisubizo amahitamo ye ni amahitamo ya technique mu gihe kandi Froger amaze kunganya imikino 6 mu mikino 13 mu gihe myinshi APR iruka kunganya muri shampiyona ari imikino 9 muri 30 muri shampiyona ya 2019 APR Football Club ya Thierry Christophe Froger ni ya mbere ku rutonde rwa championnat Lyon Sport ni ya gatatu yirusha inota niyo ifite ubwugarizi bwiza bwa championnat kuko yatsinzwe ibitego 7 mu mikino 13 ubwo ni 0 n'ibice 5 by'igitego ku mukino Lyon Sport yatsinzwe ibitego 9 mu 39 by'igitego ku mukino niyo kipe rukumbi itaratsinzwe umukino muri championnat ikurikirwa na Lyon Sport yatsinzwe umukino umwe ubwo ngo bw'ikipe kandi ni ya kabiri kimwe na Lyon Sport nyuma yo gutsinda imikino myinshi 7 Musanze na Police nizo zatsinzwe imikino myinshi arizo zasinze imikino 8 mu gihe kimwe nka Gorilla nibo bamaze kunganya imikino myinshi 6 muri shampiyona makipe 3 niyo yanganyije umukino umwe gusa Police na Sunrise ekipe yatwaye Dorese Rayon Sport yanganyije 5 APR bamaze gutsinda ibitego 16 ubusatirizi bwa 5 bwa shampiyona nyuma ya Rayon Sport itsinze ibitego 20 mu gihe seratsinze 19 Police 18 ndetse na Musanze yatsinze ibitego bigera kuri 17 akabiri rero ari imibare iri kuvugira Thierry Christian Afroger kugeza kuri uyu munota akaba ari ibyo rero n'ubuyobozi bwabwagize icyo bitabwo cyo butangaza ubwo mwabyumvishe umutoza nkuko nabibabwiye APR itekereza ko ariwe mwizubereye umushinga batangije wo gukinisha abanyamahanga ku mwaka wabo wa mbere nyuma y'imyaka 11 nabibabwiye inshuro nyinshi ko APR idatekereza kwirukana uyu mutoza ubwo rero umwaka we yasinye akaba azawurangiza kuri 30 z'ukwa gatandatu akaba azawutoza ari umutoza w'ikipe ya APR Football Club rero akaba ari uko bimeze kabisa ubwo rero mbwira nti mbashimira rero ubwo sinzi niba aka kanya ibitekerezo byanyu nabyo turabisoma rwose ari nako rwose twenjoyinga ibi byose babwirani mukomeza mugire ibihe byiza tuze guhura mu yandi makuru yacu atahari update mu kanya gato cyangwa se mu kiganiro cyacu gikurikirana nibwo tuza kubirambura ku buryo burambuye kareba byinshi bitandukanye kandi byinshi bishya muri ekipe ya APR Football Club mukomeza mugire ibe byiza nitwa Janvier Mukama in MKD News TV